banze Kigali kibanza gifite ubuso burenga 1000 basanga kuri miliyoni zingahe kuri miliyoni 15 gusa kuri miliyoni 15 gusa ukazwitura ahantu heza muri kubona ko hano hakurya niho bari kubaka kaminuza nkuko muri kubona kuri kamera harimo haratera imbere cyane haratera imbere ku buryo budasanzwe hano hepfo na mahoteli hano hepfo n'umuhanda wa kaburimbo harimo inzira izamuka hano muri kubona ko n'ahantu heza cyane rero kuri utwo miliyoni 10 natunguye ku miliyoni 15 gusa ukaza ukigura hano hantu ukaza ukagura ahantu ushobora kuba washyira hoteli ushobora kwashyira resort ubona ko dufite akaviyu k'icyaga cya Kivu ushobora kuba washyira inzu yawe ku bikorwa byose cyangwa se ku bintu byose bijyanye na hospitality hano hantu birahabereye papa bitewe nuko muri tuno duce nkuko nari nababwiye harimo amahoteli menshi harimo amabare n'amaresitora menshi cyane bikumva ko kuza kwigura hano hantu nta gihombo kiri mupira hano hantu na hantu amahoteli cyangwa se ni mu cyanya cy'amahoteli ni mu cyanya cy'ubukerarugendo rebera nk'ara hepfo bikwana hano hakurya ni kuri Nirvana hano hepfo ni kuri Heza Beach hano hepfo ni kwa West hano hepfo niho hari cya cyambu cya Bralirwa cy'impuzamahanga hano hepfo ni kuri Bralirwa muri kubona ko turi ahantu heza cyane kugura hano hantu nta gihombo kugura hano hantu ni ugushora rero wicikana nayo mahirwe uwa mbere tunyureho nka Gisenyi komisioneri tugufashe kuba wagura hano hantu mu buryo bworoshye cyane twandikire cyangwa tuduhamagare kuri izo nimero uri kubona muri screen yawe ndetse wowe wanadusura ku mbuga dukoresha haba TikTok haba YouTube haba Instagram hose ni kuri Gisenyi komisioneri bihe byiza turabakunda cyane